Twaramenyanye, havamo no gukundana, havamo no kwitangirana mu buryo butangaje. Ubundi gutanga impyiko cyangwa kwitanga mu buryo yakoze ni ibintu biba muri filime, dukunda kubona muri filime, ariko yabaye intwari kandi yakoze igikorwa cy'intangarugero. Hari inkuru nyinshi twumva zitandukanye ku rukundo. Mu Rwanda tuzi urukundo rwa Prince Kid na Miss Iradukunda Elsa, urukundo rwa François Ngarambe na Solange n'izindi nkuru nyinshi z'urukundo tugenda twumva. Ibituma twibaza byinshi ku rukundo. Ese ubundi urukundo ni iki? Ese ubundi urukundo nyarukundo muri iyi minsi rubaho cyangwa rusigaye mu mafilimi? Nitwa Josie Copine, aha ni kuri Love and Life, aho tuzajya tubaha inkuru nyinshi z'urukundo zitangaje ku bantu batandukanye hirya no hino ku isi. Uyu munsi ntangiranye inkuru itangaje hagati ya Muhire n'umukunzi we Marilene, aho Marilene yitangiye umukunzi we amuha impyiko, nubwo byashobokaga ko bose bashobora kubikuramo urupfu. Mu mwaka w'2021 nibwo inkuru ya Muhire yasakaye hose, aho yari amaze imyaka myinshi mu bitaro afite ikibazo cy'uburwayi bw'impyiko zose zikeneye gusimburwa. Hashize iminsi itari mikeya arwajwe n'uwari umukunzi we. Byari bigoye kuko Muhire yakomeje kwibaza aho ari bukure impyiko, uburwayi nabwo ntibwari bumworoheye ndetse n'ikibazo cy'ubushobozi nacyo nticyari kimworoheye kuko byose byari mu bikenewe kugira ngo avurwe akire. Yari amaze kumenyeshwa ko agomba kwivuriza hanze. Yifashishije urubuga rusanzwe rusabirwaho ubufasha rwa GoFundMe, amafaranga yaje kuboneka, Muhire asigara yibaza umuntu uri bumuhe impyiko. Wakibaza uko byagenze kugira ngo Muhire abone igisubizo cy'ikibazo yari afite. Aha niho inkuru y'urukundo itangiriye. Kora subscribe ujye ubona inkuru nyinshi ku rukundo utekereza ko rutakibaho muri iyi myaka. Ni gute Marilene ari we mukunzi wa Muhire akaba ari nawe wamurwaje, yemeye kumwitangira amuha impyiko imwe? Ni urukundo rutangaje. Ubwo Muhire yakomeje kurwazwa n'umukunzi we, Marilene yabonaga yihebye, afite ibitekerezo byinshi, mbese Muhire yumvaga ko atazakira. Mu buryo bwo kumuhumuriza, yamwemereye ko azamuha impyiko nta birenze, gusa byari nka blague kuko yangaga ko akomeza Mushiki kwitekerezaho. wawe, kuko icyo gihe ni nako namubwiye, ndabyibuka, ndabe nka mushiki wawe nzaguha impyiko nta birenze. Noneho hari ukuntu uvuga ibintu, mpaye nka ngeze mu rugo mbitekerezaho, ndavuga harya navuze ngo iki? Navuze ngo Marilene ageze mu rugo yatekereje kuri gahunda ze z'umunsi, yibuka ko yemereye Muhire kumuha impyiko. Nibwo yabitekerejeho afata umwanzuro wo guhagarara ku byo yemeye. Gusa byari inzira ndende kuko byasabaga ko bamenya neza niba Marilene ahuje amaraso na Muhire. Ku bw'amahirwe bamupimye basanga barahuje. Ubwo Marilene yari ari muri process zo kumenya niba ahuje amaraso na Muhire, yahuye n'umwe mu babyeyi be, amubaza icyo yaje gukora kwa muganga, undi amusubiza ko ashaka guha Muhire impyiko. Ni ibintu umubyeyi atahita yumva vuba, gusa nubwo twe twumva ko ari ibintu bigoye, umubyeyi wa Marilene we yabyumvise vuba, amubwira ko ari nko gutanga amaraso. Byari igisubizo cyiza kuri Marilene, nubwo bamwe mu baganga bagiye bamubwira ko bidashoboka, nyamara we ntiyacitse intege. Igihe cyo kugenda cyarageze, nabyo ntibyari byoroshye kuko Muhire yagombaga kugenda mu ndege ari muri bombone kugera ageze aho yagombaga kwivuriza mu gihugu cya Misiri. Igihe cyo kubagwa kiragera, bagombaga kubagirwa umunsi umwe, isaha imwe, umwe mu cyumba cye n'undi mu cyumba cye. Byari bigoye, gusa byarashobotse. Mu gihe kingana n'amezi abiri n'igice bamaze mu gihugu cya Misiri, bagarutse ntawe ufite ikibazo. Ubu Muhire akoresha impyiko y'umukunzi we. Ni ibintu byiza cyane kuko benshi twumva ko bidashoboka. Urukundo rwa Marilyn na Muhire rwaje kuba impamo ubwo ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 10 mu 2021 aribwo abo bombi basezeranye kubana akaramata imbere y'Imana n'abantu. Nyuma yaho baje kwibaruka umwana mwiza w'umukobwa, ndetse nk'uko Muhire abitangaza avuga ko yavutse nta kibazo afite kandi akaba ari gukura neza, mu gihe kandi yishimira ko yabanye n'umuntu umuzi neza, ndetse ikirenze akaba yarabanye n'umuntu afitiye urugingo. Marilena kandi agira inama urubyiruko n'abandi bantu bose ko niba ufashe umwanzuro wo gukunda, kunda by'ukuri nta buryarya. Inkuru y'urukundo ya Muhire na Marilene ndetse n'izindi nkuru zitandukanye z'urukundo tuzajya ducisha kuri iyi channel byerekana ko urukundo nyakuri rukibaho. Love is patient, love is kind mu Kinyarwanda bivuze ko urukundo rwihangana kandi rugira neza. Ni Jessie Copine kuri Love and Life, kora subscribe tubonane ubutaha.